Ukanda ushaka umwegera, amaso yanjye arahumuka, anzirikira ku birenge byiwe, nkumva amagambo ankomeza, mutima wanjye uragukunda. One, two, three, go. Yes, reka nizere ko muri amahoro, reka nizere ko umeze neza cyane bakoze mukurikiranye Afro News TV. By'umwihariko abari hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda cyangwa se mu rwa Gasabo, ndetse n'abari muri Afurika, ndetse n'abari hanze i Burayi ndetse na Asia, mwese mudukurikiranye kuri screen zanjye, reka twizere ko umeze neza cyane muri amahoro ahantu hose mugiye muri. Njyewe ndi wa musore wanyu Lincoln Yokana, wa musore w'imanzi Lincoln w'abantu be. Reka twizere ko rumeze neza cyane, twaje kuri Afro News TV. Afro News TV rero nk'uko mwese twagezeho ibyiza byinshi kandi utasanga ahandi hantu ari hose uretse hano gusa kuri Afro News TV. Muri uyu mwanya rero turi ahantu bita kabisa igikondo, turiherera ahantu bita igikondo kabisa, igikondo. Yes, hano igikondo ahantu turi twasuye umwari, twasuye umwari, twasuye umukobwa. Ni umukobwa ukiri mutoya, ni umukobwa kabisa mwiza, kandi ni umukobwa ni by'agaciro kuganira nawe. Ni umukobwa bita Muhimpundu. Yes, Muhimpundu. Muhimpundu ni umukobwa ubana n'ubumuga bwo kutabona. Yes, reka rero tumuganirize, reka noneho rero tumuhe umwanya. Naracyari kuri Afro News TV. Murakoze, nitwa Muhimpundu mediatrice. Ndi umukobwa ufite ubumuga bwo kutabona, ariko kigeretse kuri ibyo ndashima Imana niyo byose. Wenda turi bukomeze kuganira, ntabwo birangiriye aha, agaseke karacyarimo byinshi. Yes, Muhimpundu, amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza. Urakomeye? Ndakomeye. Uramahoro? Ndamahoro. Yes, Afro News TV by'umwihariko twagusuye muri mwanya kugira ngo tuganire muri rusange, tuganire wenda ku buzima bwawe, ugire byinshi uganiriza urubyiruko. Ubundi Muhimpundu ni muntu ki cyane, umukobwa ki? Muhimpundu ni umukobwa, nk'uko nababwiye, mfite ubumuga bwo kutabona. Ndi umukobwa nyine nk'uko nabibabwiye, n'ubundi ntabwo ndi umumama. Hanyuma ikindi, ndi umukobwa ushoboye ubwe, cyangwa unashoboye mu gihugu, kandi unashoboye ku isi. Yes. Muhimpundu, ese by'umwihariko reka tubaze, tunagushimire kuba wemeye kuganira natwe. Ni bakeya cyangwa se ni gake usanga wenda abantu wenda baba bameze nk'aho cyangwa bahuye wenda n'ikibazo nk'icyawe, usanga bemera kuganiriza cyangwa kujya imbere y'itangazamakuru ngo baganire naryo. Reka mbaze ngushimire, icyo nicyo kibanze mubwira ati wo ni umutima ukomeye kandi w'ubutwari. Ese Muhimpundu wavutse ufite ikibazo cyo kutabona, cyangwa byaje kuza nyuma? Mbese tubwire byagenze bite? Murakoze, ntago navutse mfite ubumuga bwo kutabona. Navutse mbona ngeze mu myaka 7, nza kugira uburwayi, ndarwara bisanzwe, mu rugo baramvuza, biranga banjyana kwa muganga. Urumva, ntago bamvuzaga ataru kunjyana kwa muganga, banguriraga imiti bisanzwe, byanze banjyana kwa muganga banshyira mu bitaro, babona bikomeye.
ariko uburwayi burabura noneho umwanya igihe namaze mu bitaro amaso yagendaga azama igihu kureba bitangira kugabanuka butangiye kugabanuka kwa muganga baradusezerera bamaze kudusezerera njya mu rugo hashize igihe gitoya urumva nivuzaga kwa muganga bisanzwe hasanzwe atari kuvuga ngo ni umwihariko hashize igihe gitoya rero badusezereye mu rugo bazikonjyana kwa muganga ikabwayi ku baganga b'amaso baransuzuma barareba babura uburwayi ariko baganga barabaganga baragerageza barambaga hanyuma rero bamaze kumbaga rumva icyo gihe bambaze nkireba nararebaga ariko bitari cyane rero bamaze kumbaga ubwo sinzi niba ikibazo cyarabaye mu kumbaga nabi ntabwo nzi uko byagenze si cyane biba byaratewe n'uburwayi nari mfite bihita birangira ndangira ntakireba na ka kandi gake narebaga bambwira gukomeza kujya kwivuza i Bugande ariko kubera igihe nari maze nivuza mu rugo babura ubushobozi babuze ubushobozi rero barabyihora avuga ati n'ubundi n'abagerageje kumuvura ntago akize ubwo birahubutse birarangiye ubwo mu rugo barabyihorera kuko birangira aho ngaho ibyo kwivuza amaso Yes, uratubwiye ati wavutse utabona na ko wavutse ubona biza kwanga nyuma ujya kwa muganga biranga no kuvuga ikibazo cyabayeho ni ikibazo cy'ubushobozi ikibazo cyabayeho urumva narihuje bamaze kumbaga babonye birangiye na gake narebaga karangiye nyine nsigara ntabona burundu ubwo nibwo bafashe umwanzuro wo kunjyana i Bugande ariko mu rugo baza kubura ubushobozi babura ubushobozi bwo kuba banjyana i Bugande ku birangirira aho ngaho nyine ubushobozi bubuze yaba ubw'i Bugande se cyangwa n'ahandi hisumbuye kuri bo birabura ubwo byo kwivuza amaso byo bihagarikiraho icyo gihe wari ufite imyaka ingahe icyo gihe nari mfite imyaka 7 bitangira kumfata nari mfite imyaka 7 yego cyari ufite imyaka 7 so no kuvuga ngo wari waratangiye amashuri nari ntaratangira byaje habura amezi 2 ngo njye kwiga nibwo natangiye kurwara yego mu mundo kigira icyo kibazo ni gute wiyumvishije ni gute washoboye kwiyakira wumvisha umeze ute icyo kibazo kikugeraho ikibazo kingeraho navuga ntago byari byoroshye bitewe n'urugendo rwo muri isi cyangwa muri sosiyete tubayemo ubwo byarabaye ariko kubera umuryango tuba turimo abantu nyine bakajya bavuga amazina mabi abakwita impumyi ababona kudashoboye mbese amagambo yo gukomeretsa menshi abantu ntawari kubabuza ariko urumva byarangoye ku ruhande rumwe numvaga ntacyo bintwaye ariko nk'iyo umuntu yazaga akabaza wenda nko mu rugo ati se yampumyi yanyirahari nahitaga numva agahinda kanyishe nkumva birambabaje nkarira ariko mu rugo bagakomeza kunyanganisha bakambwira ko bizarangira ubwo byarakomeje kugira ngo niyakire mu rugo nyuma yo kubona ko kwivuza byo byanze banshakiye ishuri njya kwiga maze kwiga ubwo mbonana n'abandi bana nabo bafite ubumuga bwo kutabona nabanje kwiga ku bafite mu kigo cy'abafite ubumuga bukomatanyije bwose abafite ubumuga bw'ingingo abafite ubumuga bwo kutabona abafite ubumuga bwo kutavuga no kutumva icyo gihe ndibuka ko ho hanigagamo n'abareba baturutse hanze y'ikigo urumva bigaga bataha nyine hanyuma rero maze kuhiga mbona ni ibintu bisanzwe ndiyakira nyine mbona ko atari njye njyenyine ndiyakira gusa naje kuhava njya kwigana noneho mu kigo cy'umwihariko
ko bafite umuga bwo kutabona ndaharangiriza primary ndarangiriza na secondary urwo rugendo rero rwo kwiga nirwo rwamfashije kwiyakira kuko nabonaga nahuraga n'abandi bana tukaganira ku bibazo dufite tukungurana ibitekerezo ubuzima bugenda buza umuntu agenda abona ko atari aho ngaho ubuzima burangirira ko n'imbere umuntu yakomeza kandi akabaho neza. Yes, Muhimpundu mu rugendo rwawe rw'ishuri noneho tubwire mu ishuri ese byabaye ngombwa ko ujya kwiga wenda mu bigo by'ishuri wenda byigamo abandi bantu nabo bafite ibindi bibazo by'ubuzima runaka cyangwa ukomeje amashuri asanzwe? Oya, njye ntangira ishuri natangiye urumva natangiye deja namaze kugira ikibazo cyo kutabona ntangirira igatagara ari Nyanza mu karere ka Nyanza. Icyo gihe rero higagamo abatabona, akigamo abafite ubumuga bw'ingingo, akigamo abatavuga n'abatumva ndetse n'ababona badafite ubumuga na bumwe baturutse hanze y'ikigo. Urumva zari ingeri nyinshi rero nibyo byagiye bigenda binamfasha cyane. Yes, mu by'ukuri rero tubwire none utangira muri ayo mashuri asanzwe sibyo, nko kwivuze ngo watangira muri ayo mashuri asanzwe sibyo, tubwire n'izihe mbogamizi warahuriyemo nazo? Imbogamizi zo ntabwo zabura, imbogamizi ziba ari nyinshi. Urumva hari imbogamizi jiswe kuba uri kumwe n'abantu muda urumva aho natangiriyeho hari nubwo cyari ikigo cyafite ubumuga ariko hari n'abandi baturuka hanze biga externe tubivuga gutyo biga bataha babona badafite ubumuga na bumwe. Urumva rero nabo ntago baburaga kutwita impumyi, ibimuga, biragi, amagambo nk'ayo akomeretsa ubwo ugasanga bibereye umuntu imbogamizi. Umuntu akasuka yakubwira ati wampumye we bimeze gutyo ukumva rimwe na rimwe kwiyakira birakunaniye ukagahinda kakakwica, ariko umuntu wakagenda abimenyera. Wenda indi mbogamizi nageze mu mashuri ni ukubona ibikoresho bihagije. Urabona abafite ubumuga bwo kutabona kwiga kwabo bisaba ntago bandikisha ikayi, nta nubwo bandika mu ikayi, bandikisha ikaramu, nta nubwo bandika mu ikayi, bisaba hari ibikoresho byabo byihariye. Rero imbogamizi nayo yari yo kubona ibyo bikoresho kuko birahenda kandi mu Rwanda nta hantu bikorerwa, bisaba kuba biturutse hanze, byatumijwe hanze. Urumva rero icyo gihe n'uburezi bwari butaranatera imbere, wenda reka mbivuge muri aya magambo n'igihugu cyacu mvuge ngo ntibari batarabishyiramo imbaraga cyane. Urumva rero icyo gihe byari bigoranye kubona ibyo bikoresho, kwigana n'abandi bari kwandika wowe ntiwandike ukiga mu mutwe. Urumva rimwe na rimwe ari igihe washoboraga no gutsindwa kubera izo mbogamizi. Wenda indi mbogamizi niyo barezi twagiraga icyo gihe batari bafite ubumenyi buhagije ku bantu bafite ubumuga ngo nabo badufasha wenda kwiyakira se cyangwa mu bundi buzima busanzwe, wasangaga nabo kenshi nyine nabo ntabyo bazi ugasanga biraduhutaje. Ikindi hari n'igihe wenda nk'abo babona wenda bafataga nk'ikintu, bagafata nk'ikijerekani cyangwa ikibuye, babona wigendera bakavuga ati uriya wenda arareba, bafata nk'ikijerekani cyangwa ikibuye cyangwa ikidebe bakagitega mu nzira wazo kakigwira, umva ugasanga bikubereye imbogamizi. Yego. Yes. Muhimpundu none se ni gute kuko tuvuganye kuri telefone nje kubona mbona ukabona nkabona uramamagaye, ese hari imirimo runaka mwe mu rugo ugiye ukora, mbese biba byaragenze gute? Murakoze. Nk'uko nabivuze ndi umukobwa ushoboye. Icyo namenye cyo ni uko kuba umuntu agize ubumuga runaka bitavuze kuba ikimuga koko. Buriya kera bakoreshaga izo mvugo ariko usesenguye usanga urebye
mu kinyarwanda ikimuganiye ikintu bataramuvuka ni kibindi bamenye ne bamukizi bakaba bagitaramuvuka se cyangwa inkono ya yindi nini batagitekamo bakajya bahunikamo ibishyimbo bataramuvuka bashyiramo inkwavu zikaba ariho ziba rero naje gusobanukirwa ko umuntu ufite ubumuga abagomba atumva ko ubushobozi bwe burangiriye niba ubuze urugingo runaka ariko izisigaye gerageza uzikoreshe ku buryo bushoboka rero ku byo warumbajije kuhamagara undi mirimo se yego guhamagara birashoboka birashoboka wenda reka mpere kuri telefone ntoya kuko ari mfite ubu ngubu bisaba ubwenge ubundi najyaga mbwira abantu nubundi Imana ibima ubwenge ariko ikaba amaso areba byari kubafasha iki bagatsindwa bakabona nyine ntacyo byari kubamarira ariko burya cya mbere no mu mutwe rero telefone ntoya izi za gatushe kuyikoresha uri umuntu utabona na gake yareka mbivuge kuko urebamo gake bashobora agerageza kurebamo bisaba nyine yego namamagara turebe bisaba kuba warabimenye ushaka umuntu ubikwigisha hanyuma nawe ukabifata ni nkuko wafata ikindi kintu cyose umuntu yakubwira ukamenya ngo giherereye aha ubundi kugira umuga ntago biba bivuze nyine kutakaza agaciro se cyangwa kumva ko nawe birangira uragerageza isosiyete turimo nawe ukayibamo kandi ukagendana n'abandi badafite ubumuga ndagira ngo ubamagare noneho kugira ngo abantu babibone unabikora kameramana yafata ku ngendo ubikora ngari kose cyane babyibonera none urabona ko umuntu barabamagaye ndakeka murayibona ko hano rwose uwe aramamagaye tayari yes murabona ko amamagaye umuntu arabamagaye kabisa urabona ko rwose guhamagara birakunda guhamagara rwose bira none se reka nkubaze ni gute uba warafashe zino nomero mu mutwe cyangwa ziba ziri muri simukadi ngenkira ni gute ubigenza nyine kugira ngo umenye nomero ugiye guhamagara cyangwa umuntu ushaka yenda hari igihe kuri gatushe hazamo imbogamizi ku muntu utabona na gake ngo abashe kuyirebamo bigusaba kuba waramenye warashatse nk'umuntu kwigisha inzira bacamo kugira ngo wenda uhere kuri alfabe ya mbere urende ugera ku muntu ushaka ariko ntago ari ubwo buryo bwonyine bukoreshwa hari no kuba uzi nimero ye mu mutwe hanyuma ukaba washyiramo nimero ukamuhamagara ugahamagara umuntu ushaka yewe wenda ni kuri telefone ntoya ariko kuri telefone nini ho ntago biba bigoranye kuko ku muntu utabona iyo afite telefone nini ashyiramo icyitwa talkback urayidawunirodinga ni sisiteme bashyiramo ivuga noneho ikintu cyose ukozeho ikajya kubwira ngo ukoze kuri iki niba nshaka guhamagara umuntu runaka wenda niba nshaka guhamagara rinkoni ndagenda mu mazina njye nkirekaho ahantu nkoze bambwire bajye bambwira abantu ngezeho nzamure nyine bisanzwe nk'uko umuntu yazamura mpaka ngeze ku muntu nshaka uhita ukirekaho kabiri kuko akenshi kuri izo telefone nini bisaba gukirekaho kabiri hanyuma ubwo ukabuhamagaye umuntu ushaka ho ntabwo bigoranye cyane nka gatushe keretse wenda ko utayifite cyangwa utabizi yes uyu muntu rero ari indi mirimo ujya ushobora gukora wenda wenda nk'iy'abantu wenda babona nawe ukaba wabikora cyangwa imirimo yo irahari imirimo irahari imirimo iyo nko gufura gukubura gukoropa guteka guteka urabishobora yego bigenda gute se guteka kandi nziko guteka bisaba ko umuntu abona bigenda bitubikora tubigenza
Nuko nabivuze ntabwo ubu bumuga dufite bwagakwiye kuduherana ngo twumve ko ntacyo dushoboye koko niba ugize ubumuga wumve ko birangiriyawe kandi uko byagenda kose niba uri muri societe ugerageza kuyibaho guteka rero birashoboka ku muntu utabona nta kiba kidasanzwe gufatisha imbabura ugateka nk'abandi ikizima ni ukumenya ngo ndabanza iki n'iki ndakurikiza heki ni nkawe ni nk'ibindi byose nta kintu kiba kidasanzwe wenda ushaka kwibaza uti ushobora gushya ariko gushya ni ibyago kuko ntekereza ntabwo ushobora gushya kuko utabona ahubwo umuntu ashya kuko ibyago byaje nyine byo gushya ushobora no gushya kandi utanatetse ubwo rero umuntu aragerageza isosiyete urimo ukagerageza kuyibamo kandi udakeneye buri kimwe cyose ku muntu nawe ukigerageza ukiyumvamo ubushobozi nko gufura se umenya gute ahantu hari icyo umenya gute ko umwenda wakeye umwenda urabimenya kuko wenda mvuge ku myenda yanjye njye mva nze ngo imyenda yanjye nayambaye gutya nayambaye igihe kingana gutya rero urabimenya ugafura wigiye gufura nyine hari ahantu ubundi umuntu abazi twese tuba tuzi ko hari ahantu hakunda kwandura wenda nko ku rutanzi ku ijosi twese turabizi ko ahantu hakunda kwandura rero ugiye gufura urahibanda ugafura warangiza ntabwo ushobora kuyoborwa ko umwenda buriya ikintu cyose imana yagishyizeho kugira ngo cyunganire ikindi nta n'uko ushobora kuyoborwa ko umwenda wakeye kuko uko wawushyizemo niba ushyizemo isabune kabiri uba wumva byatangiye guhinduka nyine umwenda wakeye no mu mazi uba ubyumva ko amazi atakiri ya yandi ubwo uravura birakunda biremera umuntu akaba yafura nk'abandi nta mbogamizi noneho kujya kwanika ubwibone cyane ari umugozi wo kwanika kujya kwanika ahantu hari umugozi buhaza urumva deja ko byagenda kose ntabwo waba ahantu utazi buri kimwe cyawe urumva ntabwo niba wenda nje kuba hano ari ubwa mbere hari ibintu bya mbere by'ibanze ngomba kuhamenya nkamenya umugozi urihe n'imfura nzajya kwanika hehe ushaka icyo gihe umuntu uhakwereka ukakwereka ukahamenya ikintu n'ibindi byinshi by'ibanze umuntu agomba kumenya se ndarara he dushiri hehe ni ibintu by'ibanze umuntu aba agomba kumenya agiye kuba ahantu rero kumenya aho umugozi uri nabyo ntabwo biba bigoranye cyane ni mw'ubwo buryo umuntu abimenyamo yes noneho tugenda dukomeza tuganira kuva wenda ubungubu ni nk'ike nk'ibihe nk'izihe mbogamizi cyangwa se wenda kuko turabizi wenda abantu wenda baba babana n'umugabo ugiye utandukanye ari imbogamizi bagenda bahura nazo mu buzima bwa buri munsi wenda nk'abantu babafata uko batari cyangwa usanga wenda bagifite ya myumvire twavuga ati yabujije cyangwa se y'ubujije katubyita uko nguko cyangwa se imyumvire nyine ubona idafututse ni nk'ahari cyangwa se uvuga ati wenda ati nagiye muri iyi serivisi kugana iyi serivisi biri ngombwa ko iyo serivisi nyibona ntibayima kubera ko wenda ngo mfite iki kibazo iki n'iki n'iki kandi nanjye ndi umuntu nk'abandi ahubwo ari wakabaye witabwaho kuruta uko undi muntu yakwita reka wenda mpere ko icyo kubera ko iryo jambo usorejeho ko nakwitaweho kurusha abandi ubundi wenda ntekereza byageze keretse ari nk'ikibazo uwo muntu afite ubundi abantu bose baba banganya uburenganzira keretse ari nka kwa kundi umuntu aba agize ikibazo kiri urgence nibwo umuntu aba yitaweho wenda kurusha abandi ariko wenda ku bijyanye na serivisi zo hari izo nagiye mbura kubera ko ntabona icyo gihe watubwira wenda nk'izihe serivisi hari nka ryari nta kibazo watubwira ni 2016 nigeze najya kwaka serivisi ku murenge rero iyo serivisi yashoboraga nyine ni serivisi yasabaga guhura na etat civil ubwo icyo gihe yari amafaranga y'abafite ubumuga
yari yarasohotse nyine ubushoboye akajya kwandikisha ugatanga amafishi ugatanga ingwate bakayaguha hanyuma ukazagirayo ugarura rero nanjye nagiyeyo hanyuma ibintu byose ibyo bansabye ndabikora ariko ngeze kuri etape ya nyuma ndumva icyo gihe nawe ndi kumwe na feri sosiyare arambwira ati se ati wowe ubwo twaguha amafaranga ukayamaza iki kandi utareba icyo gihe rero byatumye nanayabura ariko urumva icyari gihari cyo ni uko nawe yari azi ko umuntu utabona ntacyo ashoboye imbere imbogamizi rero yo kutayabona ariko ngo naje gutekereza ndavuga nyine hakenewe amahugurwa kuri we cyangwa se no ku bandi bameze nka we nubwo nta kintu umuntu afite yakora wenda ngo ube wabasha kuhita ubizamura uvuge uti aha nahakenewe iki n'iki ngo ntekereza ubu ngubu byarakemutse hari biri kugenda bikemuka ubwo nyine byararangiye birangira ntayo mbonye twarasererereye icyo gihe ndamwihorera harakubwira ati tuturaguha amafaranga y'iki ngo uyakoreshe iki kandi utabona kandi ntabona okay wenda mu bijyanye n'urugendo rwawe bw'ishuri ese mu bijyanye wenda n'abarimu cyangwa abanyeshuri cyangwa abandi bantu bakoreraga nk'izihe mbogamizi waba warahuyemo nazo wenda ukavuga ati na n'ubu wibuka ukavuga ati ahantu nyine ku bijyanye n'ishuri imbogamizi yo ni nyinshi imbogamizi ni nyinshi ndagenda nigarukaho cyane cyangwa ngaruka ku bafite ubumuga bwo kutabona wenda nuko hari nanjye aribwo mfite ariko wenda tuvuge mu burezi mu burezi haracyariho ibibazo byinshi nk'uko nabibwiye ibikoresho by'abatabona birahenda bakoresha mu kwiga nta nubwo noneho urumva niyo ubibonye ubibona ku ishuri ariko ntushobora gusoza wenda nka segonderi bavuge bati reka tuguhe imashini wandikishaga uyijyane nimvuga amashini ntimwumve ngo ni laputopu cyangwa kompiyuta zindi ni mashini yindi yitwa perikensi zituruka muri amerika nazo bazita mashini ariko ntabwo ari mashini zigendanwa cyangwa kompiyuta rero ntabwo ushobora gusoza bakubwira bati wenda nk'iyi yijyane uzayikoreshe mu buzima busanzwe urumva icyo gihe biba ari imbogamizi ushobora no kwibagirwa uko bandika bitewe n'igihe umaze uvuye mu ishuri kumva iyo mashini barayibonye mu ishuri warangiza hanze y'ishuri ntiwongere kuyibona ugasanga ubashije no kwibagirwa kwandika rero ikintu cyerekeranye n'ibikoresho by'abatabona mu burezi kiracyari imbogamizi naho bihari si byinshi ntabwo bihagije ikindi wenda kuri uburezi kuri bose ntabwo navuga ngo ngiye kwiga wenda muri ntabwo navuga ngo wenda ngiye kwiga muri hariya Kicukiro wenda muri eto muri IPRS ntafite ibyangombwa uretse ko ubu wenda ikoranabuhanga ryagakemuye ushobora kujyana mashine wiyizeye mashine yawe ukagenda ukaba ariyo wakoresha ariko urebye biba ari imbogamizi ni ukuvuga iyo mashini utayifite mashine kompiyuta ntabwo wajya kwiga muri IPRC utabona ntibikunda kuko urumva ntabwo wagenda noneho byo bisaba rimwe na rimwe kwigira onulayini noneho mwarimu ni ukuza akimara amasaha make akigenda urumva ni imbogamizi igoranye rero biracyari imbogamizi ku burezi kuri bose numva wenda bibaye ngombwa nk'ibigo byose mu Rwanda yaba ari uburezi yaba ari ibigo bifite umwihariko ku bafite ubumuga cyangwa se ibintu bindi bisanzwe hagakwiye kujya habamo ibikoresho by'abafite ubumuga bwo kutabona kuko biragoranye icyo nge ntabwo navuga ni ukuri bisaba umutwe sinzi uko nabivuga bisaba wa muntu ukurikira cyane yego hari n'abagiye biga gutyo ariko bakubwiye ukuntu byari bigoranye wakumva ari imbogamizi kwiga nta mashini yo kwandikisha nta kintu na kimwe uzi urigana n'abareba uri mu kigo cy'abantu 100 ni wowe wenyine urimo utabona urumva ni ikibazo nta n'igikoresho na kimwe ufite cyo kwandikisha cy'abatabona urumva ni ikibazo numva rero hagiye habonekamo basi buri kintu buri gikoresho cy'umuntu ufite
ubumuga bwo kutabona byakoroha wenda umuntu yajya yiga no ku bindi bugo atarinze kujya kubifite umwihariko ku bafite ubumuga hanyuma ikindi wenda reka mve mu burezi nje mu buzima busanzwe hari ahantu hakitugora hari nk'inzira hari ahantu nigeze guca 2019 ano akurya ngiye Nyamirambo aho hantu kwacura umuntu utabona negeye naribajije ntise bantu baba batekereza ko hantu hazanyura n'umuntu utabona hari ahantu habi uretse ari mu gishanga hari ahantu hari amayisikari y'ibyindi uzamuka kandi ngo ni mu nzira wongera umanuka wongera uzamuka wongera umanuka amayisikari urumva nk'aho hantu huze ngo agiye wenyine utabona ari n'ubwa mbere uhagiye urumva igishobora kuvamo utari kumwe n'umuntu urumva bibari imbogamizi nini cyane rero numva bagi bagakwiye kujya bagerageza ahantu hose hanyurwa bakibuka ko hari n'umuntu ufite ubumuga si ubwo kutabona noneho gusa urumva nk'aho hari ama escalier ntago hanyuza nk'umuntu ufite akagare wapi nabyo ntibyakunda bakagiye kubyo bagakwiye kujya bazirekana rero ko abantu hazanyura n'umuntu ufite ubumuga ubwo ari bwo bwose yaba ku nsengero yaba ku mayetaje yaba mu nzira aho tugende yaba mu mihanda hose bakibuka ko hazanyura n'umuntu ufite ubumuga bwo kutabona yes Muhimpundu none se tubwire ndakeka umuhanzi Niyo Bosco uramuzi ngo ndamuzi ni Niyo Bosco mbese urabona nawe abana n'umuga bwo kutabona kandi n'umuhanzi uri ku rwego rushimishe cyane iyo wicaye ukamutekerezaho cyangwa iri kumwumva kumva ibihangano bye kandi wenda no umuntu muhuje ikibazo kimwe wumva umere ute cyangwa umutekereza iki Niyo Bosco rero cyo mutekerezaho cya mbere navuga arashoboye arabashije n'umusore ushoboye rero numva nawe hari icyiciro kimwe yarenze hari n'ishyegesemo hari icyo rero mba numva nawe wenda namwibwirira aramutse abashije kunyumva ni ukugerageza kuko uko byagenda kose arabizi yaba aho yize hari abandi azi bari bafite impano nk'iye cyangwa se itandukanye n'iye nawe yagerageza kubafasha niba hari uburyo byanyuzwamo nabo bakaba bazamuka bagafashwa nabo bakagaragaza impano zabo ni ikintu namubwira aramutse abashije kunyumva kuko ntekereza kuko byagenda kose hari urwego yavuyemo hari n'urwarimo kandi ntekereza ko byashoboka kuba yafasha abo bandi nawe azi cyangwa se n'uwabasha kuba yamwibariza ku giti cye akaba yagira icyo amufasha yes uramutse huye na Niyo Bosco n'icyo wamubwiye ikintu nabwira Niyo Bosco nta idasanzwe gusa turamukunda ndamukunda nkunda ibihangano bye nambwira agakomerezaho si nawe muhanzi ukunda ubona tukiri mu bintu nawe muhanzi kabisa Muhimpundu udakunda cyangwa yumva indirimbo ze akumva zimukoze ku mutima njye nkunda Israel Mbonyi cyangwa kunda Israel Mbonyi yego okay niyo ndirimbo y'ukunda rero mbakesiyo ntarumva ariko niyo namwumvishemo iri korabo byatumye nayo nyikunda kubera yari irimo Mbonyi tubye nk'indirimbo ye wenda igukora ku mutima ku buryo niyo uri mu rugo uyiririmbaho usa nk'uko turirimbiraho gatoya ko yanyuma ngiye kuririmba indirimbo yitwa nzaririmba nshima kw'imiruho yanjye yose yanyegereje umusaraba muri byose amahoro angabiye anyungura ibyiringiro murava kumbabarira isezerano dufitanye insunika era
ku birenge bye nzaririmbisha impundu nyinshi agakiza ke kankuyahabe uko ndusha kumwegera amaso yanjye arahumuka anzirikira ku birenge byiwe nkumva amagambo ankomeza mutima wanjye uragukunda sikuzi no kuririmba uramutse uhuye na Israel Mbonyi ni ikihe kintu wamubwira ngize amahirwe yo kumubona amaso ku yandi nako ugize amahirwe yo kuba muri kumwe ukamwumva uruhande rwawe uri kumwe na Israel Mbonyi kuko nari mvuze tugize amahirwe yo kumubona nibuka kwenda kubera ikibazo ufite cyo kubana n'umugwa kutabona utamubona ariko wenda uramutse kugize amahirwe ko akuri iruhande ari hafi yawe nakwishima byaba ari byo agaciro kanini namubwira kandi imbere indirimbo yitwa mbwira ye indirimbo yitwa mbwira yego yes ndakeka wenda nawe hantu ari kukumva kandi ndakeka wenda arabyishimiye ubutumwa bwawe tuzabimukugerezaho tugenda tugana ku musozo noneho Muhimpundu kumva nize ntego ufite mu buzima bwawe bw'ejo hazaza nibihe bintu wumva wenda ushaka gukora cyangwa kuzakora kukabura uburyo n'ubushobozi ntego mfite zirahari numva nifuza kuzavamo umukobwa uteye imbere ufitiye akamaro igihugu kandi ufitiye n'akamaro urubyiruko muri rusange yaba abafite ubumuga cyangwa se abatabufite hanyuma ibyo gukora byo umuntu aba afite byinshi ariko kubera ubushobozi cyangwa se n'imiterere y'aho umuntu ari bikagenda biba imbogamizi rero mbonye ubushobozi nakora nuko ari ubushobozi bubura ariko mbubonye nakora wakora nk'ibiki hari ibintu byinshi wandi ushobora kwihosti wakora ute utabona wakora iki ariko hari ibintu byinshi umuntu yakora wenda ushobora kugira ushobora kuba nk'umu ajenti wa MTN wakwibaza uti wenda ntiwabikora utabona ariko birashoboka birashoboka niyo utabyikorera wowe ubwe ku giti cyawe ushobora gushyiraho umukozi hanyuma uko baguhembye nawe ukaba wamuhemba icyo gihe nawe uba winjije uba wigiriye akamaro ukagira akamaro n'abandi ikindi nakora hari ikintu nifuje kuva kera kandi nabonaga Imana impaye igishoro nagikora kandi kikambeshaho numvaga rero mbonye igishoro nibura cya miliyoni nashyira moto mu muhanda kajya nyinjiriza ku munsi kindi ni byinshi byo gukora wenda hari ibyo utekereza ko umuntu atakora na butike umuntu yayikora ushyiramo umuntu akagufasha ariko nuko wenda mu Rwanda ikoranabuhanga ritaratera imbere cyane hari mu matelefoni manini hari application zibamo ku buryo uyifite uyishyiramo nawe ukaba wabasha wakwicururiza kandi utareba utarinze gushyiraho umuntu gusa wenda nuko mu Rwanda bitaratera imbere cyane ngo tubimenye twese ariko nabyo birahari rero ibintu byose birashoboka yes tugara ku musozo n'iki wabwira urugiruko bagenzi bawe cyangwa abandi wenda babana n'umuga ugiye utandukanye n'icyo kintu wababwiye cyose n'ubwo butumwa wabaha bakugukorera gushyira kimwereko kuri Afro News TV ikintu nabwira urubyiruko bagenzi banjye kamvuge abafite ubumuga ni ukutumva ko niba umuntu abuze urugingo rumwe n'izindi zose zigiye
tugerageze tugaragaza uko dushoboye. Buriya hari igihe tubeshyera sosiyete nyarwanda ngo badufata nk'abantu badashoboye, ariko natwe rimwe na rimwe twabigezemo uruhare. Rero tugerageze natwe tugaragaze ko dushoboye, ibintu bizagenda neza. Hagati hari icyo nasaba inzego zibireberera cyangwa zibishinzwe, yaba iza leta cyangwa izindi bwite zikorera zihariye, natwe bagerageze. Mvuze wenda ku kibazo cyo ku isoko ku murimo, haracyari ikibazo ku muntu ufite ubumuga. Ushobora no kujya kwaka akazi ahantu ufite ubumuga bakaguha ikizamuka n'agitsinda, ariko kubera ufite ubumuga ugasanga baribajije nabo se umuntu se tuzamuzana bigende gute, hazadukorera ate se kandi atabona se cyangwa wenda atavuga, ugasanga bibaye imbogamizi. Ariko icyo nabasaba ni baduha umwanya, bitekereza ko tudashoboye kandi batadukoresheje ngo barebe koko niba tudashoboye, bitekereza gutyo. Nibaduha umwanya natwe tugaragaze ibitekerezo byacu, tugaragaze ubushobozi bwacu. Kindi urubyiruko rero ntibitinye, nk'uko natangiye mbibabwira, ntibitinye, imbere ni heza, kandi nabo ubwabo bagerageze kwiyumvamo amahirwe, kwiyumvamo ubushobozi. Aho amahirwe agaragaye hose tugerageze kuyabyaza umusaruro, twe kugenda ngo twikingirane muri ibyo byarohe. Epfo no mu mujyi harimo abo abaduhejeje mu mazu, bagenda baduheza mu byumba, wagira ngo twabaye nk'ihene cyangwa iki, sinzi ibyo ari byo. Okay, tugerageze natwe twiburaniraho bishoboka. Kindi ababyeyi nababwira ngo umuntu ugifite rwose umwana ufite ubumuga ukaba waramuhejeje mu cyumba, waramuhejeje mu gikari, ntabwo navuga ngo byaracitse, wenda hari pourcentage bigezeho yo kuba bitagikorwa, ariko icyo nzi cyo nuko bigihari. Rero nabwira abo babyeyi rwose mugerageze abana banyu mwibagumisha mu bikari, mubagumishe mu byumba, mubagumishe mu bipangu, ngo mureke ngo nabo mubareke nabo bagiye gutanga ibitekerezo byabo, bagaragaze ko bashoboye, bagerageze rwose. Ababyeyi umva bagira icyo bakora rwose, kuko harimo abakibikora, harimo abagifite iyo myumvire ko ufite ubumuga ntacyo amaze, ufite ubumuga adashoboye, nabo bibatekereza gutyo. Bareke babakure mu byumba, babakure mu bikari, mu bipangu, bareke bajye hanze bagaragaze ubushobozi bwabo. Nicyo navuga. Okay, yes. Reka by'umwihariko tugushimire ko waduhaye umwanya kuri Afronews TV. Ariko wenda mbere yuko tugana ku musozo, wenda hari ukeneye, ari umuntu ushaka kukuvugisha, cyangwa wenda ari umuntu ukeneye kuba yavuga ati Muhimpundu wenda ndashaka kuba wenda namuvugisha muri buno buryo, cyangwa wenda yifuze kugira wenda uburyo runaka wenda ashaka ko baganira, cyangwa kugira uko amufasha mu bundi bufasha bugiye butandukanye, haba mu bufasha bw'ubushobozi, haba mu bufasha bw'ibitekerezo, haba mu bufasha bw'ibifatika n'ibidafatika. Ni wenda nimba atari ibintu bigoranye watanga nimero yawe, nimba nta kibazo kirimo. Nimero yanjye ni 0783 85 0 85. Wasubiramo nta kibazo. 0783 85 0 85. Abakoresha umurongo wa Airtel Tigo ni 0726 400 8838. Yes, reka by'umwihariko reka dushimire Muhimpundu kubw'umwanya yaduhaye, tubwira ati ufite inkunga runaka ushaka kumugezaho wahamagara kuri iyo nomero ye mukivuganira, uwumvise itanacamo wahamagara kuri nomero yacu ya Afronews TV tukaguhuza nawe kabisa. Wifuza kugera aho atuye rwose biremewe, nta kibazo, twakugeza tukutwara ku byibuza. Uko iminsi igenda yicuma, uko ibihe bigenda bisimburana, bamwe muri twebwe tuba dufite wenda tubafite umutima tukareba ko byibuza nimba ari cyo turushije undi, nimba ari cyo ufite warusha undi, cyangwa se twarusha umuvandimwe, bashobora kugira gute kuba twamushyigikira kugira ngo ubuzima bwa buri munsi burusheho kugira gute kugenda neza. Muhimpundu reka tugushimire ku bw'umwanya duhaye. Ndabashimiye namwe. Kwizere ko ubutaha ntitugukenera.
Rwose tuzaba tufite ikaze hano mu rugo. Ndahari nta kibazo. Yes, bakunzi mwari mudukurikiranye none aha ngaha mwese mwari mudukurikiranye kuri screen zanyu, reka tubashimire mwese kabisa, reka tubashimire tubabwire ati byari by'agaciro kubana namwe, byari by'ingenzi kubana namwe. Kandi tubabwire ati niba utarakanda subscribe kuri Afro News TV, kandanga kuri subscribe kugira ngo ukomeze ukurikirane ibiganiro byacu bya munsi tubagezaho. Kandi tukubwira ati watangana n'ibitekerezo byawe comment yaho munsi, ugatanga igitekerezo cyawe mu by'ukuri nabyo birembe, kuko ibitekerezo byanyu nibyo tugendera kugira ngo ubutaha tubone ibindi bintu tubaha bitewe n'ibyo mwifuza. Afro News TV ibereyeho mwebwe, ntabwo Afro News TV ari yacu oya, ahubwo tubereyeho kubera mwebwe, tubereyeho kugira ngo tubashimishe tubahe ibyo mwifuza byose. Yes, reka mbashimire rero, reka nshimire umuntu twari turi kumwe ku buhanga bw'ibyuma cyangwa se kuri kamera no kuri gutunganya amashusho byose, ni Osb kabisa. Reka mushimire cyane umugabo wakoze akazi katoroshye. Yes, reka by'umwihariko namwe mbaseze mubwira ati tuzongera kubonana ubutaha, njyewe nari Lincoln Yokana, Lincoln w'imanzi, Lincoln w'abantu be. Ndabakunda cyane kandi ndabishimye. Bye bye.